rugeze mwanya w'ijana na mirongo ine mu mwaka wa 2011 ubu bakaba rugeze ku mwanya w'ijana na mirongo itatu na gatatu none ndagira ngo mubwire icyo mushobora kuba musaba abafatanyabikorwa banyu biyekeye nka ICT ndetse n'abanyarwanda muri rusange kugira ngo iyi mubare ubashe kuba wagaruka ushobora kuba rwanze mu myanya n'icumi cyangwa se no mu myanya myiza muri rusange hari ibintu bibiri bikomeye cyane tugomba gukora icya mbere ni ukugira ngo abantu benshi bashoboka abanyarwanda benshi bashoboka bashobore kugira ICT cyangwa se ikoranabuhanga mu ngo zabo no mu ntoki zabo ibyo rero hari porogaramu twashyizeho muri uyu mwaka dufite imihigo twamaze guhiga kandi tugomba kuzageraho ijyanye no kongera amatelefone agendanwa kongera televiziyo ziri mu ngo z'abanyarwanda kongera abantu bafite umurongo wa interineti yagutse bita broadband izo targets turazifite kandi nizo tuzagaragaza ku munsi wa gatanu icya kabiri ni ibijyanye n'ibiciro by'itumanaho ibiciro ntago navuga ngo biri hejuru ugereranyije n'ibindi bihugu ariko biri hejuru ugereranyije n'ubushobozi bw'abaturage kandi icyo duhubwira abangaba ibyo ibi ni ibintu bikorwa n'abikora ku giti cyabo na sosiyete z'itumanaho ni uko guhenda abaturage bigabanya umubare w'abashobora gukoresha ikoranabuhanga ugabanyije igiciro haza benshi inyungu ikiyongera aho kugira ngo rero barebe bagerageze gukandira inyungu nyinshi mu bifite ahubwo nibagure manura ibiciro abaturage benshi bashobore kugira gukoresha ikoranabuhanga bazajya kwisanga basange inyungu bagiraga iriyongere kandi ikindi gikomeye ni uko buriya iyo umuturage abonye ikoranabuhanga bimuteza n'imbere ni ukuvuga ngo umuntu aba ari kwiyubakira isoko turagira ngo rero dukomeze dukangurire abikora ku giti cyabo bari mu itumanaho kugira ngo barebe hafi barebe kure bebe kunakurira hafi kureba isoko nk'aho ari agasoko gatoya ni ukwihenda ahubwo isoko riragutse nabo bagukuye imyumvire yabo